Ubu ngubu se ubu nakura giza ngo twikinire amakarita ra? Cyangwa se ubu ubu ngubu ntari wabura wajya kumureba. Eh, Didiya, ngwino mbana twikinire amakarita, dore nari nanakubuze. Karita. Eh. Ko numva nashaka no gukina ikarita. Salamu. Salamu. Ngo ntabwo ushaka. Waretse se tukikinira umurozi? Umurozi se ejo bundi cyaye mwarankubise, mwari munyishe gusa, ubwo urumva. Aya nta kibazo, noneho turashyiramo imiyaga wa kintu. Ntari reka dukine. Reka ariko twikinire umurozi mwana. Ariko ni ugushyiramo imiyaga nyine. Eee. Ntaribi. Bare amategeko n'amabwiriza birubahirizwa. Si ku murongo, si ibintu byose kuri gahunda. Ubwo nta kwikura kereka ukubiswe. Ubu ariko umaze kunkubita nshaka navamo. Nta kibazo. Ubu twatangiye. Nizere ko nta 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 bya bindi mwana. Amategeko n'amabwiriza, ariko nizere ko ari sawa. Wabona ari wowe wabaye umurozi, dore Aha, Imana hari muri iyi minsi ikibazo se? kunkunda ku Gukunde n'ubu tubire. Ntari. Eee. Siko mbona wowe zimazemo mwana. Zimaramo he ko zikiri zose? Ntari kandi nyine uhita unduka. Eee. Ariko nyine reka tubanze ture ererere, siko mbaye umurozi. Ni umubaye amahame. Sa murozi ni cya jokeri, mana we, ubu ndakubiswe karabaye. Zana nkucangire ahubwo. Mwari wicangira nyine, ubu tumaze turebe n'ukuntu bimeze, ariko rero twumvikane. Uramutse wicaye, uramutse wicaye, twagiye tuduhagaze nta kibazo. Salamu ye, salamu kintu. Ready, demeze. Nabi mwana. Mwubakira amakarita se? Eh. Mwubakira si match none. Niyicara ahubwo, icara. Mwita umurozi mwana. Umurozi. Eh. Ninde wabaye umurozi? Ni iyi niga ngo ni Eh. Uretse man, uretse. Eh. Uretse, we muretse man. Mani zigishyushya nataragira ubwoba, nigira ubwoba nk'iyi. Baranaguhonda se? Atawubwiye no match. Ngaki. Eh, Baza ukore ndebe nanjye. Yakanga ahubwo ni Nka tiriya kane arara icumi zose mwana, icumi icumi zose. Zabaye ubwo nyine. None se ngo uramukubita inshyi 10 zose? Ni iki 10 ubwo Ariko zabaye? ariko rwa mbere barakwepa. Urwa mbere barakwepa. Rwa mbere Aya ngo bakwepa, ntabwo urwa mbere bakwepa. Rwa mbere ntabwo bakwepa. Cyamaze kubyibagirwa aka kanya, hama hamwe ahubwo. Urwa mbere ntabwo bakwepa mwana. Eh mwana, ko harimo ubugome. Ko mbona harimo ubugome mwana. Ntari. Oya, mwe muretse oya ba mwihangane, reka dutangire match nanjye. Reka dutangire. Turi nyine bamaze bandangize. Oya, mubikwambe, reka dutangire match wa Reka dutangire match ubundi wa batatu ni Uwa batatu. None se aha ngamanze munsobanurire. Tumaze tugukubite icyo bita amabwiriza, amategeko n'amabwiriza ahangaha birakubita. Sawe shiramo ikabyo mwana. Oya, ntabwo ari ikabya nkuru, none se reka manze nkubwize ukuri yanjye. Ah se tete, ndakwibagiwe wowe ikabyo ryawe. Ubu ngubu ukuntu ibintu bimeze Eh. ni duhisha ikarita imwe. Aha. Ubwo nyine uwo usigarana imwe agasigarana isa nk'iyo twahishe. Ubwo nyine uwo nguwo tayari aba yabaye umurozi kandi. Niwe ubaye umurozi. Eh, ntabwo ubita umuntu ngo uhite uvamo. Ah. Eh, kereka uwo wabanje gukubita niwe wemerewe kuvamo. Eh. Sawa. Titi, waba imubwiriye se? Nabimubwiye. Sawa. Buriya se ntiyabyumvishe. Aha ni sawa cyane, amategeko n'amabwiriza. Muzane nanjye. Urabizi se? Cyacangwa na mungano utagira twakwiye. Kacanga Eh. ariko ubu mwabarezi mwe. Nanjye ako nigeze kugira ngo nsangamo arabikina. Eh, biriya bintu mani ni Nabonye sawa, ari ariko tombora, nyine ntabwo ntabwo byananira mwana. Yirebye nabi uranarira. Harya ubwo imwe ndabanza nkayihisha. Ubwo ni uko. Eh? Ibyo kabyo muhamagaza, reka nze mbere ariko ubundi bufatire kwa muganga. Reka turebe Nawe. Imana igiye kwakira mu kanya. Reka nze turebe ntabwo mwigize iki. None se Imana yakira umuntu wayo. None se tagaswe. Ye. Nasi ko mbona nibyo usigaranye nyinshi. Nyine cyangwa niwe tugiye kuroba, ubu njyewe nyine ugiye kukuroba. Ntabwo mu murangi wa mwana. Oya. Nta kibazo. Si we watanze se urabiyemera? Reka turebe. Njye kuroba. Ntiwandebeye impara. Aya. Ariko njyewe rero utuntu two gukopera inka buriya ngenda nanadushaka cyane. Amakaritasi avuye mambo. Reka njyewe ahubwo reka mbe nitoza ujya mu mba nitoza ibyo ndi bukubita abantu ibyo nkubise umuntu Wabaye umworozi. Ubwo ugiye kundoba. Yega dere bimana we, reka maze nifate gutya maze negereze. Wabaye umworozi. Bro, ubwo ni indobo y'igikarita nkatajugunya abagabo nsize. Kanze mbere. Twabikubwiye se namara tugiye kugukubita buranjye. Ubundi ahangahe wantu ukoresha amarangamutima. Gira vuba vuba nyine. Nakangaka se oya ariko. Aha nta tombora zivamo, Ntabwo- gira vuba sha. Oh! Yeee, ari ndi tugiye gukubita. Ibyo bigira byose. Ambomba y'umurozi. Ubaye umuroza. Reka maze mucange Wicare hamwe maze uhame hamwe. Kabanza nigorora. Icyo nicara hano. Ariko reka mbanze nigorora. Nigorora ugiye gukubita. Nigorora ugiye gukubita ryawe. Maze ncange mana we. Ya kangahe? Iri ya karindwi. Ya karindwi. Watoye jokeri. Ni zirindwi. Ebyiri mwana. Aho ebyiri. Reka Imana ikunda abayo. Ega ndakubona. Nari nzi ko Imana igiye kukwakira mu baya. Ndamubanza. Harya si uko uko ushaka. Ni ukubita uko ushaka urwa mbere. Urwa mbere ntabwo akwiye. Urwa mbere ntabwo akwiye. Urwa kabiri nibwo akwiye. Ndarusha yigira wagira ngo. Itonde sha maze mukorere. Ni rumwe rumwe. Izawe zarangiye buriya. Nase urwa mbere narwo uretse maze nigende rutanampitana. Itonde ahubwo itonde. Harya ni ugukubita nicaye. Se manu ugiye kwica icira wakize gake. Nari ngize ngo maze. Menya ko ari umuntu. Mureze nk'abatuga. Umuntu amaze ugiye hino. Ugiye kwica icira. Kakongeresha. Isu nasubiramo ra. Musubiramo. Se bro wakihore. Ariko buriya Ya revenge ubundi biba bisaba ngo wihorere. Kabisa. Nari bereka turebe. Mwana. Njye rero. Hari ahantu ariko ngiye habura ngiye hari ahantu ngiye birambabaje kubona atamukubise ngari. Ubiciramo kasoro ugatwara nyoko wabona rero mu kanya bibaye ko nakwicara. Reka turebe umurozi ushaka kabiri. Banshi ndabereka ndabotora. Ariko buriya njyewe wabona Imana yakiriye mu bayo. Reka wowe katurebe umurozi. Yambo. Byabaye. Haba hamwe ahubwo. Titabaye umurozi. Uretse turebe uretse. Cyangwa mwangambaniye sha. Umurozi ushaka. Umurozi byabaye. Oya murangambaniye nyine nta kundi. Yamucangiye. Yamucangiye. Ya kangahe? Kati ya 12. Ya 12. Kuna mfite ubwoba. Ya 12. Humura nta kiri bube mwana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sega. Yaye. Reka mbanze mwana, reka ntibanze n'ubundi. Abaretse nkamubanza mwana. Kumvikana no kumwita mwicaye kumvikana. Kumwita mwicaye. Sutama se watinya ikarita sutama. Bari nanjye ndasutama. Ushaka kunca wewe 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 DJ niwe urubuze kwicara. Oya ntabwo nabyemera. Wewe ntabwo ngana Ariko n'ubundi Ndaguteza. Kuducika mwana yanjye. Cumi ntizirarangira. Zikana n'umukisha. Ase itonde, itonde titi, itonde kabisa. Reka se bano bagiye muri Itonde. Cyangwa muri mwanga mwaka muri Vietnam. Itonde ariko babere nibakoye kuri cyane. Nani twagiye twagiye tayari. Kana ni boy tuza. Mubisi ibyo wankoreye. Igira hino cyane. Nanjye kwigira hino hari ikibazo. Nanjye ubwo ndagira uti. Ziba zingahe? Eshatu ziba eshanu. Nta kibazo. Aba ni sawa cyane ushyiraho rwose. Se ntuzi ibyo wankoreye? Ibintu turabyemera ntabwo. Mu jisho se ubundi ntabwo n'umuntu. Ubwo turareba uri bupfe none. Amakarita muzabyikire muzabyikire Dame.